Aba baturage baravuga ko bahangayikishijwe n'uko ibikorwa by'uyu muhanda unyura mu tugari dutandukanye two muri uyu murenge wa Muko mu karere ka Musanze birimo kubasiga ku manegeka ndetse ngo bakaba batarahawe n'ingurane. Umuhanda woko ukwiye gukorwa turawishimiye uko n'iterambere. Ariko iyo bagiye gutema bafata ruguru ntibafata hepfo. Noneho ruguru abantu bahatuye nkako tuhatuye tuhafite amazu baracukura bakarusiga mu manegeka. Urabona nk'ahantu haruguru duhagaze umukecuru inzu igiye kugwa. Ko muhanda batemye nana manegeka nimo babikoze imbere hari hatunganye hari hazine none se ko aribo baje bagatema hangaha navuga ngo hizanye ndi hari hakomeye se abatema batema ngo cyaro ntago hari karedutse ubwo amaze kwatema bari gukora umuhanda nibwo inkwango yaje irarihira hari tuno ako bitewe ni ikintu akangu nuko ngo bahatemye bari gukora umuhanda ikibazo dufite nuko batema umuhanda bamara gutema ahasigaye hakururukana bakamanuka kandi twegereye imihanda tugira ubwako n'inzu zacu zizagwa ahako icyo kibazo twamwakitubariza ukuntu tuzasigara tumeze nta ngurane baduhaye bajye baradutemera n'imyaka nta kintu baduhaye nkanje mafite umurimo muremure kandi ngo naryaga nta wundi naryaga ariko mu byukuri umurimo wanje barawutemye hasigaye akanegeka n'akantu kangana urwara kandi abanabanje ni ngo rwabagaburiraga. Aba baturage barasaba ko inzego zibishinzwe zakurikirana iki kibazo bakaba bahabwa ingurane ku mitungo yabo yanyuzwa n'ikorwa ry'umuhanda ndetse nabo y'umuhanda usiga ku manegeka bakaba bashakirwa ahandi ho gutura dore ko nkore n'umukecuru witwa Nyiragacondo Rasheri wasizwe ku manegeka kurusha abandi. Cyo twasaba leta kubera ko ariyo yabikoze ariko hariho uramushinga wa VP umuturage urasigara mu manegeka akaramuka senyewe twasaba leta ko yazamureba ikareba ukuntu buryo yamufashamo ikareba ahandi yamwimurira. Ngwe cyakunga no kwanga nka leta yareba ikintu yatugenza kwanga no kubanga nga kuba hano ubutumwa manegeka. Nwange isani isaba bishobora kuza nubundi bikonja bikariduka nubundi ugasanga nanziragi. Ngwe nka leta nayo yareba byakorwa ikagira ite ikagira cyako yatugenza. Kifuza dufite no kubuyobozi baturebera aho abantu bacu batumye kuhangana bakaza dubugurane. Murekatete Trifose ni umunyamabanga nshingwa w'ikorwa mu murenge wa Muko mu karere ka Musanze. Tumubaza ku bijyanye n'ibibazo abaturage bagaragaza biterwa n'ikorwa ry'umuhanda yavuze ko ku bijyanye n'ingurane abaturage basaba ngo babanje kubaganiriza bemeranya ko batazasaba ingurane. Abaturage baraganirijwe kubera ko igikorwa ari igikorwa cy'inyungu rusange abaturage bamaze bakaganirizwa bakagisobanurirwa ubwo rero nk'uko bikorwa n'ahandi hose abaturage baraganirijwe bemera ko ari inyungu rusange ko nta zindi ngurane bazasaba. Gwe kugeza ubu ngubu twumvaga ko nta kibazo gihari kubera ko nabo bahahuraga bagaragaza ko bakeneye umuhanda. Ku bijyanye n'abasizwe ku manegeka n'ikorwa ry'uyu muhanda uyu muyobozi yavuze ko bagiye kubasura mu gihe cya vuba harimo n'uyu mukecuru Nyiragacondo Rasheri uvuga ko yasizwe ku manegeka kurusha abandi. Bimeze ntabwo cyagaragaraga ko amanegeka yashyizwemo n'umuhanda ariko ku makuru mfite nuko bari bamuganirije bateganya ko muri fase ya kabiri y'umuhanda ahantu bigaragara ko hateze ikibazo hazubakirwa n'amabuye kugira ngo hakomere ariko nk'uko mukitugaragarije ko yagaragaje yuko ari ikibazo igikomeye cyamusize mu manegeka ubu turahita tumusura byihuse tumugereyo twongere tuharebe kuko n'ubundi muri gahunda dufite nuko abaturage bose batuye mu manegeka cyangwa ahantu hagaragara ko habashyira mu bibazo bose bagomba kwimurwa kugira ngo hatagira umuntu utakaza ubuzima bwe. Abo ngabo rero kimwe n'abandi bose twagiye tubimura turabakodeshereza hari n'ingamba zo kubashakira ahantu ho gutura ubwo rero icyo turakora nuko nawe turamusura byihuse tukareba kuko niba ari muri abo bafite ibyo bibazo kugira ngo nawe ashake ibisubizo nk'abandi baturage. Ubusanzwe amategeko ateganya ko mu gihe mu gace runaka hashyizwe ibikorwa remezo ku bw'inyungu rusange hakorwa ibarura ry'ishobora kwangizwa hanyuma abaturage bakabanza kwishyurwa bitarenze amezi ane mbere y'uko ibikorwa bitangira gusa ngo hashobora no kuba ubwumvikane abaturage ntibasaba ingurane. Cyakora abo baturage twaganiriye bo bavuga ko bitabayeho aho basaba ko inzego zibishinzwe zabikurikirana. Gaston Nirembere, BTN TV.